na none Jacques yaje kwitoneka kagira ikibazo nawe akavamo ubyo twapangaga ko sugira yakwijama gakinana na Jacques ngo byabaye nko ko sugira yinjira Jacques agasohoka niba rero yakomeje gupfa hanyuma match rutugora birumvikana ariko defensive manirango twashoboye kudefenda neza iminota 90 tutuzuye kandi kugira ngo counter zacu nubwo wenda zitabaye successful ariko araho byashobokaga hamwe na hamwe so Savio naho yinjiriye ngira ngo hari byinshi cyane yatwongereye ngira ngo rero match yo nababwira reaction yanjye nuko tutishimye ko tutakaje match twifuzaga kuyitsinda kubera ko twari tuzi aho biri budukure naho biri budushyire ngira ngo rero bitewe nuko twari twabiteguye nibyo tubonye ntabwo umuntu yakubwira ko twishimye ngira ngo abakinnyi twashizemo n'abakinnyi bafite ubwo bushobozi bwose bashobora gukina bataka bashobora gukina ba defender bibaye ari uko twari kwataka ubwo twari kwatakisha ekipe gusa y'abataka gusa ngira ngo rero umupira hagomba kuba mizo faze zombi faze yo kwataka na faze yo kudefenda kandi ugomba kufita abakinnyi none bari capable yo gukora ibyo bintu kuko ntabwo washyiramo abakinnyi bari offensive gusa ngo werekane ko ushaka gutsinda ariko nanone wibuke ko uri bugere no muri faze yo gutakaza umupira nanone ugomba kubitekereza rero ngira ngo rimwe mu buryo twumva ibintu uburyo tubitekereza tagenze uko nguko wenda abantu tubibona ukundi ariko umupira ni ukumeze ugomba kugira iyo balance Yannick Jihad Ali n'abakinnyi bashobora gukina umupira bashobora gukina box to box then twabashyiriye Haruna imbere yabo tudasaba kudefenda cyane hanyuma imbere ya Haruna duhashyira abataka babiri tuzi ko bafite ibitego byinshi mu maguru yabo dushaka kwifashisha speed ya Mangwende ndetse na Umbarenga cyane cyane muri wings kubera ko fullbacks babo nubwo ari beza offensivement ariko nabonaga ari beza defensivement twarabibonye kwa ko twanarije match yabo inshuro nyinshi twashoboye kuca kwa Mangwende no kwa Umbarenga twageze mu izamu ryabo ngira ngo rero twashakaga guprofita kugira ngo nitontakaze umupira Mangwende yagiye cyangwa Umbarenga yagiye tuwe dufite byibuze abantu bashobora kwiruka nkabagaruka bakuvura ayo mazone basize arangaye so ngira ngo imibare yacu yaje gupfa ngira ngo twatangiye neza minota 15 kuko twa pressing aga hejuru cyane tutemera la defense yabo kwitangira umupira imbere inyuma tubobrija gukina imipira miremire kugira ngo tugire kipere nkuko wabivuze dufite aba recuperateur beza ariko nanone bashobora kugeza imipira kwa Haruna agaconnectinga na Umbarenga ndetse na Mangwende ariko ibyo byose nkuko wabivuze ikarita y'umutuku yahinda ibindi bintu byose niko navuga ndasubije cya Ali mu byukuri amakosa mu kibuga agomba kuba uko byagenda kose wabyemera utabyemera amakosa agomba kubaho kandi uko umukinnyi yakoze ikosa si kumusimbuza ngira ngo rero wasanga usimbuza abakinnyi 11 ibyo kwa Ali rero yakoze ikosa rigakurikirwa n'irindi birumvikana wenda match yayifashe ku rundi rwego birimwe na bimwe bituma adashobora kwihangana mu madesizi amwe n'amwe yagiye afata ariko nk'ikosa rya mbere ryo sinanaribonye kuko mbona no kuba bamubana ikarita itukura njye narinzi ko ari jaune abonye ahubwo itazamwemerera gukina match ikurikiyeho byanunguye kubona ari ikarita y'umutuku so ngira ngo mbanje munabagendana n'umukino sinakubeshya ngo ikosa rya mbere ryari rimuteye gute sinaribonye so kuba twatinze kumukuramo ndumva atari ikibazo kuko ngira ngo usibye nawe hari n'abandi bari bakoze andi makosa kandi amakosa ntago tuyabonera gusa mu makarita tuba amakosa tuyabonera muri no muri tactique no muri technique gutakaza imipira bitari ngombwa icyo gihe rero byari wari gusanga dusimbuje ekipe yose ahubwo ngira ngo rero ntago byari byoroshye umukinnyi ashobora gukora ikosa agakora irya kabiri ariko akarikosora kandi agakina match nziza so ngira ngo byaduciye intege nta mu rwego rw'imibare twari twapanze ariko abasore bakomeje kurwana ku mwanya Ali yasizemo nubwo bitadukundiye ko natwe dushobora kuba wenda twabona ayo manota atatu so bijyanye na n'imibare imibare twari tuyifite yose ihagije twari twabikoze byose abakinnyi bari babizi amanota ane ko ari buturaze ku mwanya wa kabiri ngira ngo rero kubisobanura aka kanya biragoye ariko
mujukuri turabaye kubera ko aho twari turi hari habi ariko twari tugiye kurara tutsinze uyu mukino hari kuba ari heza cyane kuryo hari kutwibagiza iminsi yose yashize ariko umupira nuko upanga ibi nawe n'umupira n'ikibuga cyo gipanga ibyacu so ngira ngo turakomeza dusigaje match ya Mozambique hano na Cameroon hanze wenda mu rugo birashoboka cyane ko twakwitwara neza hanyuma ubwo tukazareba uko itsinda rigomba kurangira cyane cyane tujya gukina umukino wacu wa nyuma muri Cameroon byo navuga ko yamaze no kubona tike yayo bidasubirwaho statistics zo zirakorwa andira ngo dufite n'abantu beza bazi kuzikora ni na byiza ko mubitwibutsa gusa turakomeza gukora kuko tetse wende ikibazo cyakabaye kivuga ngo ko bakinnyi batsinda ibitego batakinnye ubwo ngubwo watsinda gute ibitego utabashizemo so ngira ngo rero iyo wakize abakinnyi basanzwe batsinda ibitego ntibabitsinde ngira ngo ni ikibazo kiba kireba ekipe yose ariko nanone tukibuka ko baba badakina bonyine ntabwo ari imyitozo ntabwo ari ekipe senior bayahure na junior urebye karite ziri imbere yacu zari imbere yacu cyane cyane ndavuga CAF Verts urebye umukinnyi kuwundi ukamwanariza waturuka wakina champion akinamo ngira ngo rero ntabwo ibitego turabizi ibitego birashakwa kandi igitego kirashimisha ariko kugira ngo uzakigereho nabyo hari izindi mbaraga hari izindi sacrifice ugomba gukora ngira ngo rero ntabwo turashobora kuba aggressive cyane cyane mu gukoresha neza abo bakinnyi bacu cyane cyane amakarite yabo bafite yo gutsinda ibitego so ngira ngo ni weakness tugifite ariko turakomeza kuyikoraho kubera ko abakinnyi turabafite wenda confidence nikomeza kuza ngira ngo ibitego iyo kimwe cinje n'ibindi birinje ariko bitarinjira n'ubundi dute ziba zigihari so ngira ngo nibyo ni points nziza ariko turabizi neza ku mupira uravunanye uragoye igitego cyiza igihe gishakiye CAF Verts ngira ngo yabonye uburyo bwinshi n'uri match abirabonye uburyo bwinshi ubwo wakwibaza impamvu nabo batatsinze ibyo bitego so ni kwereka gutsinda igitego ko atari ibintu byoroshye ko tubitekereza twebwe ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba imibare bisaba kuba uhagaze neza bisaba kuba wabonye iyo space yo gutsindiramo ngira ngo rero icyo wari uvuze cya Kevin nanjye nagisubije na Saad offensive play ni parti imwe y'umukino ariko nanone igihe udafite umupira se what next biragenda bite ni ugutegereza umunyezamu ko ari we ukora saves buri kanya still nubwo twari dufite abo barekiperateri nk'uko bavuga ariko se still ntabwo twageraga ku izamu ntabwo bageraga ku izamu ryacu Olivier yakoraga one against one nyinshi so ngira ngo rero ibyo ugerageza kureba opponent ufite weaknesses ze imbaraga zaho ziri kugira ngo nawe ugerageza kuzineutraliza hanyuma nawe ushaka ubundi buryo wamubabaza so ngira ngo Kevin kubazamo iriya minota nuko byibuze tuba twamaze gukoresha imbaraga nyinshi adversaire aba yamaze gukora imbaraga nyinshi then tugashyiramo abo bantu babe bagifite iyo freshness n'iyo speed kugira ngo bongere bazamure umukino wacu kuko ntabwo ushobora gukina umukino kuri full speed kuva ku minota wa mbere kugera ku minota 90 ntabwo bishoboka Olivier sinzi wenda buri wese afite uko abibona ariko izi match ebyiri ngira ngo Olivier yatugumishije mu mukino iminota yose
match ya Kafer ale yatugumishije mu kino minota yose no kuri match yatugumishije mu kino iminota yose nubwo tutari tuzuye bwose ariko ndamushimira ku giti cye performance ye ku giti cye ariko nanone ntago wabura gushimira n'abari bari imbere ye ekipe yose muri rusange uburyo cyane cyane yamufashije kugira ngo akore ako kazi defense urinjira ngo twari ekipe nziza ikina na ekipe ikomeye so icyo warumbaje kuri Olivier ngira ngo namwifuriza gufatiraho kuko turabizi ari je munahura n'ibihe bibi bikongera bigasimburana n'ibyiza so ngira ngo uburera atangiye ibihe byiza icyo namwifuriza no gukomerezaho muri club ye ndetse no mu mashano ari imbere ngo wenda sinzi icyo nabisubizaho kubera ko ni ubwo dushobora no kwirirwa hano tukanaharara bagenzi banyu simvuga mwebwe wenda muri rusange ariko bamwe muri mwebwe kuko akenshi nyine sinzi ukuntu tubayeho muri kamera yacu sinzi impamvu sinzi inyungu ibiri inyuma y'ibintu bimwe na bimwe tuvuga ariko mufite intwari ikomeye cyane ariyo mikro muyikoresha uko mushatse murasu wo mushatse mukizi wo mushatse so ngira ngo rero ibyamuvuzweho sindi bibisubireho sindi uvuga n'ababivuze ariko nk'umuntu nawe ni umuntu wumva ni umuntu utekereza ngira ngo rero nuko byagenze ariko turacyakomeza ntabwo turakura y'amaso gusa icyo nabasaba namwe nuko tugerageza gukoresha impano yaduhaye yo kuvuga tukayikoresha neza kandi gusiga n'ibyaha kwitana abanyabyaha sinzi impamvu sinzi dukeneye natwe mutwita ko tutari professional ariko bamwe muri mwebwe ni ukuri kabisa umunsi w'imperuka namwe muzabazwa byinshi.